bidasubirwaho rero Patrick Muyaya umuvugizi wa guverinoma ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo akaba na minisitiri w'itangazamakuru tayari ashinjije ingabo z'u Rwanda kuba arizo ziri kurasa amabombe muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Aba bagabo basa nkaho bari kwivuguruzanya nyuma yaho bavuga ko M23 ifashwa n'u Rwanda, batangiye kuvuga ko u Rwanda ari rwo ruri kurasa mu bice bigenzurwa na M23. Ibintu bibiri bivuguruzanya cyane, ni mu gihe mubizi neza ko mu minsi yashize kuva iki cyumweru turi kurangiza cyatangira ingabo z'abarundi FDNB zaranshije amabombe ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu bice bigenzurwa na AFC M23 harimo Kamanyora ndetse n'ahandi. N'ibisasu byahitanye abaturage bagera kuri 50 nk'uko itangazo rya M23 yasohoye uyu munsi biciye muri Lawrence Kanyuka ryabitangaje. Ibintu rero bigiye guhindura isura. Patrick Muyaya yabivuze muri aya magambo ubwo yabyandikaga ku rubuga rwe rwa X. Yagize ati: hari ibisasu biraswa biturutse ibunagana mu Rwanda bigwa mu bice bya Kongo biri muri Kamanyora, Uvira, mu kibaya cya Rusizi, intara ya Kivu y'Amajyepfo. Ingabo z'u Rwanda bavuga ngo ni umubyeyi n'inyeshyamba za M23 bita umuhungu. Ngira ngo murabizi ko muri iyi minsi hari amagambo ari gukoreshwa na Patrick Muyaya ahari kuvuga ngo umubyeyi n'umwana, ari kuvuga ngo bari kuzana imirwano mu buryo budahuje n'ibyo biyemeje muri iki cyumweru i Washington. Yakomeje agira ati: mu kujya i Washington twasubiyemo ko twiyemeje amahoro kuko dushaka vuba kurangiza imibabaro abaturage bacu bari kunyuramo. Ibi bikorwa by'intambara bikorwa n'u Rwanda ni ugusuzugura ubuhuza bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'ababereye garanti ayo masezerano cyangwa abari bahagarariye ayo masezerano. Uretse abaturage bahitanywe n'ibyo bisasu byangije kandi amashuri menshi, ibigo by'ubuzima n'amazu y'abaturage. Ibikorwa byose by'intambara n'ibindi byaha bikorerwa abaturage muri ibi bihe ntibizihanganirwa na rimwe. Ahita avuga ati: soma itangazo rya FARDC rikurikirana ibi bitero by'u Rwanda ku muhanda Kamanyora Uvira. Ngira ngo rero nko mu byiyumvira ni itangazo risohowe na Patrick Muyaya mu gihe FARDC mu ijoro ryahise yari yatangaje ko u Rwanda rwo ruri kurasa muri Kamanyora. Ni ibintu binyuranye cyane n'ibyo batangaje kuva kera aho bavugaga ko u Rwanda rushyigikira M23, noneho bakibaza abantu uburyo u Rwanda rwarasa hari ingabo zarwo nk'uko babyivugira. Uburundi rero bwo bukaba bwarakaye cyane muri imirwano, ariko reka tubagezeho noneho ibyatajwe n'uyu Patrick Muyaya mu itangazamakuru ubwo yaganiraga n'itangazamakuru avuga ibyabereye i Washington DC, ariko by'umwihariko yibasira igihugu cy'u Rwanda mu buryo bweruye nk'ibisanzwe. Monsieur le ministre Patrick Muyaya Katembe, bonjour. Bonjour Thierry. Nous sommes à Washington au lendemain de cette tant attendue signature de l'accord de paix, on va dire désaccord, parce qu'il n'y a pas eu que... Turi Washington bukeye bw'itariki yari itegerejwe cyane ubwo hasinywaga amasezerano y'amahoro, kandi dushobora kuvuga amasezerano mu bwinshi kuko atari ay'amahoro gusa yasinywe. Hari n'igice kijyanye n'ubukungu mwabagejejeho mu kiganiro mwagiranye n'itangazamakuru ku ya 4 Ukuboza 2025 hamwe na Andre, umwe mu baganiriye ku masezerano, Vice Minisitiri w'Intebe akaba na Minisitiri w'Ubukungu ndetse na Madamu Minisitiri w'Igihugu w'Ububanyi n'Amahanga Therese Kayikwamba Wagner. Reka dusubire inyuma gato turebe uko umunsi wagenze mbere yo kwinjira mu busobanuro burambuye. Niki cyabaye mu gice cya mbere cy'umunsi ubwo mwari muri White House, kuko ibintu byinshi byavuzwe mu baturage, by'umwihariko ku rwego n'imyitwarire y'abakuru b'ibihugu byombi wa Kongo n'u Rwanda mu birori byo gushyira umukono ku masezerano ku kigo cya Donald Trump. Ibi byose ntabwo byafashije guhagarika imirwano. Patrick Muyaya ati: reka tubivuge mu buryo butazana impaka zo ku miterere y'imyitwarire y'abantu. Icy'ingenzi ni ukumenya impamvu twahagurutse tukaza i Washington. Twahageze mu gihe gikomeye cyane kuko abenegihugu bacu bakomeje guhura n'ibitero biterwa n'abo twita se n'umuhungu.
ni ukuvuga u Rwanda n'imitwe itera inkunga, u Rwanda n'imitwe itera inkunga. Twari rero mu mwuka wo kureba uko amahoro yasubira, ari nawo wadutambukanye cyangwa watumye tugera kuri uwo munsi wose tukawurangiza. Ukuntu rero umunsi wagenze watangiranye n'inama ya buri ruhande, ku ruhande itsinda ryacu na Perezida Donald Trump mu biganiro byihariye, ndetse na Perezida Trump yagiranye ibiganiro n'abaturanyi bacu bo ku ruhande rw'u Rwanda. Nyuma yaho gahunda yo gukomeza ibiganiro hagati y'impande eshatu, Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, u Rwanda na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aribyo byari kubanziriza isinywa ry'amasezerano. Umunyamakuru Thierry Kambundi ati ibyo biganiro by'impande eshatu nibyo byavuzweho byinshi. Patrick Meya ati nibyo, ariko sinabasha kwinjira mu bisobanuro byabyo byose kuko ntari muri icyo cyumba. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga niwe wari uhari kandi yaduhaye ishusho rusange y'ibyavuzwe, ariko icyo nzi neza ni uko Perezida wa Repubulika yaboneyeho umwanya wo kuganira na Perezida Donald Trump ku bibazo bireba umubano w'ibihugu byombi bijyanye n'amasezerano y'ubufatanye bwa gisirikare n'ubukungu twari twarasinyanye mbere. Kandi hari n'ibibazo bikomeye by'umutekano, aho Perezida yaboneyeho uburyo bwo gusobanurira Perezida Trump uko ibintu bimeze koko mu karere, uko abaturage bacu bakomeje gutotezwa n'ibitero. Musanzwe muzi ko hashize ibyumweru bike dusinya amasezerano agena uburyo bushya bw'ihuriro ry'ubukungu mu karere. Twabyanze kuko kuri twe ikibanze kurusha ibindi byose ari ugusubiza amahoro mu gihugu. Kandi ntekereza ko mwakurikiye imbwirwaruhame za Perezida Trump, yumvise neza ubutumwa twamuhaye, kandi mu by'ukuri igice cyashishikaje cyane si icy'amagambo cyangwa ikisinywa ubwacyo, ahubwo ni cya gihe yasubizaga ikibazo cy'umunyamakuru wamubazaga ibibazo bitandukanye. Numva ko ari umunyamakuru wo muri Angola, aho Perezida Trump yavuze ko mu minsi iri imbere, yavuze amasaha 72 hari ibintu bizaba bigaragara ku butaka bw'intambara. Ibyo ntabwo biri mu masezerano. Icyo Perezida Trump yavuze cyari ugusubiza ikibazo cy'umunyamakuru. Amasezerano yo yari amaze gushyirwaho umukono. Tugomba kumenya neza icyo yavuze. Ibyo yavuze ku birebana n'icyo yise ugukura ingabo z'u Rwanda ku butaka bwa Kongo, ibyo ntabwo biri mu masezerano ku buryo nyabwo. Umunyamakuru ati bivuze ko kwikura kw'ingabo z'u Rwanda muri Kongo bitari mu masezerano. Patrick Muyaya akaba yamusubije agira ati oya, ntabwo wavuga ko gukura ingabo z'u Rwanda ku butaka bwa Kongo bitari mu masezerano. Amasezerano yo kuwa 27 Kamena afite igice cyayo cy'umutekano giteganya ibintu bibiri bikomeye. Kimwe ni ugukuraho burundu FDLR, ikindi ni ugukurwa ku butaka bwacu ibyo mu ndimi za diplomasi bita mesure de défense cyangwa ingamba z'ubwirinzi. Sindi umudiplomate, ariko mu mvugo rusange twavugamo ko ari ugukura ingabo z'u Rwanda muri Kongo. No kuvuga ngo rero hari ugukura intwaro zabo n'ibikoresho byose by'ingabo bari bashyize ku butaka bwacu, hamwe n'imitwe yose bari barateye inkunga cyangwa abafasha cyangwa imitwe bashyigikiye mu buryo ubwo ari bwo bwose mu rwego rwo kwimakaza amahoro nk'uko tuyasobanura. Ibyo ni iby'ibanze, ntabwo ari ugukura ingabo ku butaka bwacu gusa, birimo no guhagarika ibikorwa byose bya gisirikare, kandi by'umwihariko guhagarika inkunga yose yoherezwa kuri M23. Ibyo byose biri mu masezerano. Uramutse urebye umutwe wa mbere w'amasezerano, Patrick Muyaya yakomeza agira ati ibi byose byagarutsweho neza, kuko iyo tuba tugendeye gusa ku buryo ibintu bihagaze ku butaka, birashoboka ko tutari kujya i Washington, ariko twagiye kuko twari twashyize icyizere mu rwego rw'ubuhuza bwa Amerika
perezida wacu yaboneyeho umwanya wo kubisobanurira perezida Trump, kandi perezida Trump yagaragaje neza ko yabyumvise, ndetse no kuvuga kwe ngo mu masaha 72, nibuze amasaha 72 ku bijyanye n'inyandiko cyangwa ajyanye n'iyi minsi wenda mu buryo bugaragara, ahubwo ni uburyo bwo kuvuga ko ibintu bigomba kugenda bihinduka vuba cyane ku butaka kugira ngo bigaragare ko turi mu nzira yo gusubiza amahoro. Intego yo kuza i Washington ntabwo yari amahoro gusa, intego yari amahoro arambye yubakiye ku iterambere ry'ubukungu, amahoro yubakiye ku nyungu zifatanye n'iz'ibihugu byombi kubera ko duhana imbibi n'akarere kamwe. Nicyo cyatumye rero n'uyu munsi tuvuga tukaba dukomeza kuvuga ku kurenga ku nshingano zacu za politike zisanzwe. Twasabye kandi ko Andre ajya mu mizi y'ikibazo kimwe n'ihuriro ry'ubukungu mu karere Integration Economic Regional kugira ngo asobanure neza icyo risobanuye. Ibyo byose byaganiriweho mu mwuka mwiza kuko ibibazo bivugwa biraremereye kandi bikaba biremereye igihugu cyacu. Ndibwira kandi ko uburyo perezida wacu yitwaye nabwo bwagaragaje neza uko twari turi, kandi ubutumwa bwacu bwumviswe neza n'abanyamerika. Ubu rero tugomba gutekereza tukareba ingaruka bizazana mu minsi iri imbere. Icyo nagerageza kukubwira ni uko perezida Trump yasubije ikibazo yabajijwe mu cyumba cy'inama mu buryo bw'impamo, ariko abanyekongo benshi bifuzaga ko ibisabwa na Kongo byanakoreshwa nk'ibyangombwa kugira ngo twemere gushyira umukono ku rwego rushya rw'ihuriro ry'ubukungu. Byandikwa mu buryo bweruye mu masezerano y'amahoro, bivuze ko nyuma yo gusinya amasezerano igikorwa cyo gukura ingabo muri Kongo cyahita gitangira. Umunyamakuru yabajije Patrick Meyer ati ariko se ibyo ntabwo biri mu masezerano? Patrick ati ingingo ya nyuma ishyiraho urwego rushya rw'ihuriro ry'ubukungu mu karere ivuga ko uru rwego rutazatangira gukora keretse hashyizwe mu bikorwa neza CONOPS. Kuri twe ishyirwa mu bikorwa ryuzuye rya CONOPS rizasobanura gushyira mu bikorwa ibyo bita mesures de défense. Ibyo nababwiye byose bivuze gukura ingabo z'u Rwanda muri Kongo, gukuraho ibikoresho n'imitwe bashyigikiye no guhagarika inkunga yose igenerwa M23. Ibyo byose biri mu masezerano kandi byanditsemo neza. Ejo nasomye ikiganiro Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Amerika Marco Rubio yahaye itangazamakuru, yavugaga ko amasezerano yasinywe koko kandi ko imbere hashobora kuba ibyazamuka cyangwa ibyamanuka, nuvuga ibyakwiyongera cyangwa bikaba byagabanuka, ariko ko icy'ingenzi ari urwego rwo hejuru rw'ubwitange abari aho bagaragaje. Perezida wa Kongo, perezida wa Amerika, kandi numva ko no ku ruhande rw'u Rwanda ari uko. Urwo rwego rw'ubwitange nirwo ruzatanga umusaruro dutegereje ku butaka. Umunyamakuru ati muri briefing ya mbere n'iya kabiri yabereye hano i Washington, mwibukije ko aba bakuru b'ibihugu babiri batari baje gusinya andi masezerano mashya, ahubwo baje kwemeza amasezerano yasinywe n'abaminisitiri b'ububanyi n'amahanga kwa 27 Kamena. Ariko turabizi ko bukeye bw'iyo tariki u Rwanda rwashyizeho igisabwa kidakuka ko FDLR igomba kubanza gusenywa mbere yuko rwikura ku butaka bwa Kongo. None se nimwumva ko niba ari amasezerano nyayo nkongeye kwemeza uko kabaye, mushaka kwisanga muri cya kibazo cy'ugomba gutangira bwa mbere? Patrick Meyer ati oya, ntabwo twatinze cyangwa ngo dusubire mu biganiro bindi. Icya mbere nuko dukwiye kwibuka ko aya masezerano uko yanditswe adasaba kubanza gukora ikintu kimwe mbere y'ikindi, mu buryo bw'uko hagomba kubanza kuba ibikorwa runaka mu masezerano. Ibyo byose bisobanurwa mu rwego rwishyirwa mu bikorwa rya CONOPS, kandi ni urwego rwo hejuru rurebana n'impande zose.
ibyo rero ntibisubije ikibazo ku rwego rw'uko hari ugomba gutangira mbere. Turatekereza ko ku rwego rwa Perezida Trump yabigaragaje akabigaragariza uburemere bw'iki kibazo bwumviswe neza, kandi urugero rw'ubwitange rugaragaza ko impaka z'ugomba kubanza cyangwa ugomba gukurikiraho zitagomba kongera kudusubiza inyuma. Patrick Meyer ati ikibazo ntikiri ku isinywa ubwacyo, ikibazo kiri ku bushake. Ushobora gusinya amasezerano meza kurusha andi yose ku isi, ni ukuvuga ngo ushobora gusinya amasezerano meza kurusha andi yose abaho ku isi, ariko niba ababishinzwe batabishyira mu bikorwa mu kuri nta na kimwe kigenda. Birumvikana ko igitekerezo cyo gusinya aya masezerano i Washington cyari ingenzi, ariko kandi biranagaragara ko iki gitekerezo cyo gushyiraho urwego rw'ihuriro ry'ubukungu mu karere rutashimishije cyane Perezida w'u Rwanda, utabona ko umuntu wubatse ubukungu bwe akoresheje akaduruvayo ko mu burasirazuba bwa Kongo ari we wagomba kunezererwa igihe ako kaduruvayo kagomba gushira. Niho havuka urujijo Perezida Kagame arimo, kuko ku ruhande rwe nuko ibintu uko ibintu bimeze ubu, abantu bapfa, igice cy'igihugu cyacu cyafashwe, ndetse akomeza mu buryo budakwiye ibikorwa byo kunyaga no kwigarurira umutungo wacu. Ibyo Washington ishaka gukora hejuru y'amahoro n'umutekano ni ugusenya imiyoboro yose y'ubucuruzi bwemewe n'ubutemewe bwambukiranya imipaka, no guhagarika ibintu byose bikomeje kubaka hafi ya 1/2 cy'ingengo y'imari y'u Rwanda, birimo ibikorwa byose byo gukusanya no gucuruza zahabu n'indi mitungo iva muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Mumenye ko Perezida Kagame adashobora kuba yakwishimira ibyo ngibyo, ariko ni tukibagirwe ko muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, mu buryo bw'ingamba za Amerika, umuntu umwe hano i Washington yambwiye ko kuri Perezida Trump amahoro ayageraho binyuze mu mbaraga n'uburyo bwo gukoresha imbaraga kugira ngo ibintu bishyirwe ku murongo, kandi rero tugomba kumwizera ko azakoresha imbaraga zose afite mu gushaka gutuma iki gihe cy'umutekano muke kirangira, tukinjira mu gihe cy'umutekano uhamye kizafasha abanyamerika gushora imari hano. Ntitukibagirwe ko naho hari inyungu bafite zigaragara. Ku banyamerika ni ugushaka gutunganya neza inzira z'ibikoresho by'ingenzi bagomba kubona muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Tuzabiganiraho, ariko reka nsubize ikibazo cya mbere: niki kigomba gukorwa, niki kizabanza gukorwa, kandi niki kitigeze gikorwa kuva ku 27 Kamena ushize, hagati yo kurandura burundu FDLR, ibyo u Rwanda rwise ishingiro ry'ibisabwa n'isohoka ry'ingabo z'u Rwanda mu burasirazuba. Aha ndashaka kuvuga mu ncamake inama nyinshi zabaye n'imirimo yo guhuza umutekano yashyizweho n'amasezerano. Mu ncamake navuga ko hari itegeko ry'imirwano ordre opérationnel ryashyizweho ku bijyanye na FARDC. Twatangiye uwo murongo nibura mu duce twagaragayemo ibisigisigi bya FDLR. Ni ubukangurambaga kuko n'amasezerano nikabiteganya. Inama hiruka yabari abagenzuzi, iriya mekanisme yemeje ko dukomeza kugera ku cyiciro cya kabiri, ariko hari ingorane kuko igice kinini cya FDLR kikiri mu bice biri mu maboko y'abarwanyi ba M23, kandi tuzi ko ikibazo cya FDLR kimwe n'ikibazo cy'urwango, kimwe n'ikibazo cy'uko batwemera, mu by'ukuri byose bikoreshwa nk'amatakirangoyi yabo, kuko FDLR ni abanyarwanda, niko tubizi. N'iryari uvuga ko barangiye burundu. Ku bijyanye na Perezida w'u Rwanda ngo nuko nta muntu n'umwe wo mu FDLR ugomba kubaho, ni ikibazo. Ibyo biragaragara ko
babyinjije mu masezerano, ariko ikibazo si ukureba ko byashyizwe mu masezerano gusa. Oya, ikibazo nyacyo ni uko twiyemeza gute gukora ibizatuma amasezerano atanga umusaruro. Reka tubivugeho. Perezida w'u Rwanda mu by'ukuri ntabwo ari mukuri, ibyo biragaragara. Ndakeka ko perezida wa repubulika mu biganiro yagiranye na perezida Trump yamweretse neza iyo myitwarire mibi ya perezida w'u Rwanda udakoresha ukuri. Kandi ntabwo twakwibagirwa ko hari serivisi z'umutekano z'abanyamerika cyane cyane izikurikirana ibyo byose, bakurikirana uko ibintu bihagaze ku butaka. Aha rero tugomba gushingira ku byo badusezeranyije, by'umwihariko ku munsi w'ejo. Nimugatekereze ko byari umuhango w'imigenzo gusa, wari umuhango urengeje biriya mwabonaga hariya, ndetse urengeje n'icyiciro cy'ibihugu bibiri, kuko mu cyumba hari perezida wa Angola uhagarariye umuryango wa Afurika yunze ubumwe, akaba ari we wacungaga cyangwa wabaga ari kugenzura ibiganiro. Hari perezida wa Kenya, w'u Burundi n'uw'inama y'umutekano wa Togo, n'abandi bose bari aho. Atari ukubera gushyira umukono gusa ku masezerano, abo bayobozi bari bahari kuva mu ntangiriro y'imihango yose. Afurika ntiyigeze ibasha gukemura iki kibazo n'abaperezida bayo n'abanyacyubahiro bayo. Ariko mwavugaga Washington, ntabwo nshaka kwibagirwa icyo Leta Zunze Ubumwe za Amerika zisobanura muri iyi si y'uyu munsi. Biragaragara ko Perezida Kagame kutaza i Rwanda ku wa 15 Ukuboza yahungabanyije burundu umuhate wa Afurika. Nubwo tutari hano ngo dusubire muri ibyo bisobanuro byose, ariko tugomba kumva ko twari turi imbere y'amahanga akomeye kurusha ayandi ku isi. Ntitwibagirwe ko hari ibihano byari bihari kuri nimero ya 2 mu butegetsi bw'u Rwanda, Bwana Kabarebe, wahinduriwe inshingano ku munsi wabanje mbere yo gushyira umukono ku masezerano y'isoko rusange ry'akarere, kandi ahita ahabwa undi mwanya mushya. Ni nko kuvuga ngo yego, ariko mwitonde, ntabwo azongera kuba umuhuza ku bibazo bijyanye n'iyinjira mu muryango w'akarere, kuko abanyamerika ntibazajya kuganira ku bibazo by'akarere n'umuntu uzwi ko yagize uruhare mu bitero muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kandi wahanwe. Ibyo ni ikimenyetso. Ku rundi ruhande, ntitugiye kwinjira mu mugambi w'abanyamerika wo kumenya uko bazakurikirana ko amahoro yubahirizwa, ariko ejo twabonye ibintu birenze amagambo. Imyanzuro ikomeye ya perezida n'uruhande rw'abanyamerika narwo rukabyemeza. Ubu rero dutegereje kureba icyo bizasobanura mu minsi iri imbere.